Yesu nashimwe nanone nshuti y'umusaraba. Duherukana rero turi aho Eliya yaragiye kurahirira Obadiya yuko ataza kuguruka, ataza kugenda ngaburi. Tugiye kurebera hamwe rero uburyo Eliya yabwiye Obadiya ko aza guhura na Ahabu akabimurahirira, turebe nuko bahuye n'icyo bavuganye. Turabisoma mu gice cya mbere, ubuhanuzi bwa mbere bw'abami, cyatuba cya mbere cy'abami 18 umurongo wa 15. Haranditse ngo Eliya aramubwira ati, nkorahiye Uwiteka Nyiringabo, uwo nkorera iteka, konza kumwiyereka uyu munsi. Nuko Obadiya ajya kubonana na Ahabu, arabimubwira aherako aza guhura na Eliya. Maze Ahabu abonye Eliya aramubwira ati, Mbega ni wowe n'umuruho wateye Isirayeli? Nawe arabasubiza ati, Erega si njye wateye Isirayeli umuruho, ahubwo ni wowe n'inzu ya so mwaretse amategeko y'Uwiteka mugakurikira Bali. Urumva ko reba uyu mugabo, abagabo b'umwuka, abantu b'Imana, buriya abantu twipfusha ubusa, ariko Imana yaduhaye ububasha n'ubushobozi bukomeye. Eliya ahagarariye Imana. Nawe reba ukuntu Eliya ahagarariye Imana neza, kandi n'uyu Ahabu nawe niko yagombye kubigenza. Ikibazo uri gupfa ni ikibazo cyo kugwa, ni ikibazo cyo kureka Imana. Buriya ibi bintu by'Imana twagiyemo twagombye kubikora neza ku rwego rukomeye, ku buryo abantu bose bamenya ko uri umuntu w'Imana. Ntabwo ubukristu bwawe bwakwiye kuba bushidikanywaho, ku buryo abantu bibaza niba uriwe koko. Ubundi twagombye gukizwa kugeza ku rwego tudasiga amarije y'icyaha. Icyo twagombye gukinisha icyaha niyo cyaba gito, niyo cyaba gifite inyungu. Twagombye kubaho turi abantu b'Imana, tugakora akazi k'amaboko, birumvikana. Ariko ntitubeho kubera ku isi yuzuye icyaha ngo natwe tugikore ngo tubeho. Imana ifite inzira nk'ishatu ngo umuntu abona rero ko Ahabu abwiye Eliya ngo niwe wateje Isirayeli umuruho, ndaravuga ati singe ni wowe n'inzu ya so kuko mwasenze ibigirwamana. Arangije urabona ko abanyabyaha ntibagira ubutware pe. Narabyitegereje abantu basubiye inyuma bakagwa, babakeneye umuntu babwiza ukuri, umuntu z'ukuri. Urumva Eliya icyo avuze ni ukuri. Niyo mpamvu ntabwo Ahabu ari buhakane, kuko Ahabu ni umwisirayeli waguye. Niyo mpamvu abantu baguye dukwiye kubibabwira ko baguye, cyane ko bazi ukuri, kandi baba bakeneye umuntu umeze nka Eliya. Eliya rero amaze kumubwira ukuri, hari ijambo yongeyeho. Yaravuze ngo nuko none ntumirira Abisirayeli bose bateranire ku musozi Karumeli, kandi abahanuzi ba Bali uko ari 450 n'abahanuzi ba Shera bagasangirira ku meza ya Yezebeli uko ari 400. Ahabu reka ndekere aho ngaho. Urabona rero Eliya ari gutumira ntumirira abahanuzi 450. Nyemerera utekereze amagambo, wibuke ko ari abapfumu. Umuntu umwe njya ndeba ukuntu abantu birwa birukanka, umuntu ngo atinya amarozi ngo arahunga ngo bamuruzi, yagize gute? Ari umuntu umwe cyangwa se ariko urabona ko we atumiye abakonikoni 450 b'abahanga baturanijwe mu gihugu cyose, bashinzwe kubeshya no kuraguza no guterekera, buzuye imyuka mibi. Ariko Eliya kubera imbaraga z'Imana yibitseho, waravuga ati bantumiriri. Umva nkubwire inshuti y'umusaraba, urukwiye kugira ku rwego ugira imbaraga niyo waba ufite abakonikoni 450. Reba kino giterane nawe, wowe reba kino giterane. Igiterane cy'abakonikoni kiri mu muvugabutumwa umwe witwa Eliya. Igiterane cy'abakonikoni 450, ariko kubera imbaraga z'Imana zari muri Eliya ntabwo bimuteye ubwoba. Niyo bakwikuba inshuro 10 kandi uraza kureba ko bizarangira bose bapfuye. Ndashaka kukubwira ko tukwiye kugira imbaraga,
zidatinya ibiri kuvugwa, zidatinya ibiriho, zidatinya amatangazo, zidatinya ibyo umwanzi yubatse. Urabona abahanuzi bagasangira n'umwami ku meza, bahanura Yezebeli bagamije kwica abahanuzi b'Imana. Eliya arabatumiye ngo uzabanzanire. Wowe uratinya iki? Mucyuti utinya iki? Utinya nde? Reka nkubwire, Yeriya Bibiliya yareru iravuga ngo Eliya ari umuntu umeze nkanjye, umeze nkawe. Reka twifuze kugiriza imbaraga, twifuze kugira imbaraga zimira izindi, twifuze kugira igitinyiro cy'Imana no guhagarara mu bukwari bwa Kristo. Imana iguhe umugisha, wubake kwizera, wubake gukiranuka. Imana izaguha ubutware bwo guhagarara imbere y'abakonikoni, ntagire icyo bagutwara.